cyaro. Intunga reka nuko nyine ariho ababyeyi bageze, ariko burya ntabwo ariho navukiye, nta nubwo ariho nakuriye. Papa wawe rero buriya ni inshuti yanjye, nigeze no kumusura. Nuko uzasubire kumusura ubu ngubu n'ubu ngubu. Uzajya no kumusura Ko umusaza mwiza cyane. Wari umusaza mwiza, ariko nyine hari igihe umubyeyi akurumbira nk'uko n'umwana akurumbira. Gute se kandi yarambwiye ko ari wowe wamunaniye? Wowe Ajya kubera wabonye- iki muri sosiyete nyarwanda iyo umwana avuze ati umubyeyi yarananiye, ngo reka ni umubyeyi, ngo ujye umwumva. Yambwiye ko wangiritse kera wowe. Nangiritse kera? None se nyine niyo nubyaye ikibazo nta kirigata. Ariko yararwaza rwaje. Ninjye rwose, ninjye urwaza, uzagenda urebe irakoze noneho kano kanya. Oya, yararwaza rwaje ariko. Nakurwaza ntako, kubera ko hari igihe ngerageza kumwumva wenda bitewe nawe n'ukuntu yakuze n'ubuzima yabayemo, ariko ibyo ntabwo bikora ko ari umubyeyi kandi akwiye kuba ari inshingano za kibyeyi. Tubishyize no mu bintu biri sérieux, ari inshingano za kibyeyi atagize. Gute se? Atakurikiza, atakurikije, atigeze ananakurikiza. Gute? Erega iyo ubyaye umwana, ntabwo umwana ntabwo utera gusinda gusa ngo birangire. Ugomba kubyara umwana, ukamurera, ukita kuri nyina, ukita ku ki. Niyo bigeze n'igihe niba mutakibanye, ntabwo umwana mwamuabusinga, mubondagure, mutuke, mugire iki. Umwana amara kugera ahantu yegereye, ukazana amazi, ukanura amazi ngo nimume ni mu. Ubona mu kwangirika kwawe ari nde wabigizemo uruhare? Nangiritse Ni wowe ryari? cyangwa ni Je muzehe? nangiritse ryari? Urabona iyo urebye ukareba isimbi gutya, urabona narangiritse? No, ntabwo avuga ngo muri aspect physique, ndi kuvuga kwangirika.